bagiye kubashimira abakunzi ba Quest TV, bashimira ko mukunda mugakurikira ibiganiro bitandukanye tubagezaho dukurikira, dushimira abantu badukurikira bari hirya no hino, bari mu bihugu by'i Burayi no muri Amerika, bakunda kutwereka yuko bakurikiye kandi bakunda ibiganiro tubategurira. Uyu munsi turi kumwe na Karasira Aimable, umutumire utari mushyashya kuri Quest TV ndetse unamenyerewe mu itangazamakuru, cyane ko afite ukuri mbona nka YouTube channel yacishaho ibiganiro bitandukanye ategura. Uyu munsi tugiye kuganira Karasira, mu minsi ishize twaraganiriye ukagira uti 2020 n'umwaka uri mu myaka ya mbere yambereye mibi cyane twawuvuyemo, ubu none bimeze gute 2021? Uyu mwaka wa 2021 turacyari mu ntangiriro, ariko ibintu bizajya biza buhoro buhoro. Baravuga ngo rapeti vya manja, umuntu azajya agira amerwe bitewe n'uko ari kugenda afata amafunguro. Reka uyu mwaka tuwutangirane ingamba shyashya, ingamba zo guca cyane cyane zo guca ubucakara mu myitwarire, slavery mentality. Abantu cyane cyane abanyarwanda niho hantu usanga ibyo bintu byiganje, aho abanyarwanda bakubwira bati nubwo mu mukino abarundi bo mu kwirukanka bigeze kugira medaille d'or, batari ko buri wafata umukino ukwitwa nk'umukino, amatiku, gushyamirana, ubugambo bwinshi, ubujajwa, bikajya muri Jeux Olympiques. U Rwanda rwatwara medaille d'or, Burundi bugatwara medaille ya bronze. Ni ukuvuga ngo ngiye ku giti cyanjye, ibyo ni kwigisha Abanyarwanda, ni uguhindura imyitwarire, ya myitwarire ya kera, imyitwarire ya basogokuruza n'abanyogokuruza ya kera, yo kuvuga ngo tugendere kuri ibi, za munyangire, za kishwa ha, amatiku n'ibiki, tubyivanemo. Uyu mwaka ubu mwaka wo kugira isiri mu kanyaryo, civilisation ifite aho ishingiye mu by'umuntu, we umariye iki kuruta bya bindi ngo kanaka muziho ibi, kanaka mufite ishyari n'iri ntagatera imbere. Mu by'ukuri uwo mwaka niwo ugende kwifuza, ariko byose babyita ideali, ni icyifuzo, ntago nzi mu myisi iri imbere uko bizagera, ariko ibyo rwose bigomba kugirwamo uruhare na buri ari umuyoborwa, ari umuyobozi, ari ujijutse, ari uwitwa ko atajijutse. Twese tugasenyera umugozi umwe, tukareba ibidutanye tukabishyira ku ruhande, tukareba ibiduhuza, cyane cyane iyo mvuga ibiduhuza mba mvuga hari nk'ibintu byagiye biba, ukumva abantu baravuze ngo kanaka bamusengeye, ugasanga yasenyewe n'abantu benda guhuza icyiciro cy'ubudehe, cyangwa asuritse no gusenyerwa, ugasanga kanaka yatungiwe agatoki n'undi muntu uyu n'uyu, kandi bahuje ibibazo, iyo bazamuye ikiro cy'isukari kibazamukiraho rimwe, isoko bahuriraho ari isoko ryo mu kagari n'iri, nyamara babashutse ari abagurira ibintu uzana kumati, ari abagurira ibintu muri za Simba supermarket. Ugasanga abantu benshi ntibamenya umwanzi wabo nyakuri, ahubwo abantu baragenda bagacibwamo ibice hejuru y'ubusa. Ngibyo byo nifuriza, ngiyi imigambi yanjye, imigabo n'imigambi mvuga nti ngomba gukangurira nkurikize nkunyujije mu kuri mbona imigabo n'imigambi yo gutandukana n'igitandukanya abantu, cyane cyane igitandukanya abantu atari cyakeneye kudupfana iki duhuje ubwoko, ahubwo cyane cyane ibyiciro by'ubudehe, ukize gute, mbayeho gute, ni ibiki bishobora kuduhuza kuruta ibizanzovu zirwana hejuru, zarwana zigateranya ibyatsi bikahababarira. None ushaka kuvuga ko njye ntabwo ndi kumva wenda nk'icyo uteganya kubikora muri uyu mwaka wo? Njyewe nk'uko mfite YouTube channel nkoresha, YouTube channel yanjye niyo nyuzamo ibitekerezo byanjye. Rero ni ibitekerezo bishaka yuko abantu bataba bampumiriza nkuyobore cishwa ha mpemuke ndamuke, abantu bakigira ibitekerezo byabo. Njyewe Karasira nkatekereza nkareba icyo mpuriyeho na Theo, ni ibiki duhuriyeho, ntihagire uduteranya ngo uyu ni umwanzi, aribyo nita munyangire, wagira ibyago singutabare, wagira ubukwe sinze mu bukwe bwawe ngo ngutahire ubukwe, ngutahire ibirori byawe, ari uguterwa gusa isoni cyangwa se intugunda n'abo hejuru babidushyizemo, abo hejuru bafite ibyo bapfa bakadushyira mu bintu bafite ibyo bapfa, tukabigenderamo twebwe nk'imbata nk'impumyi. Nibyo nitwa cishwa kenshi igendera muri genda kwanga, nge nangana na bene wanyu, njyewe ntabwo dushobora kubana. Iyo cishwa ha ikavaho,
iyo cishwa iri mu bintu byinshi ngira ngo wabibona mu mipira aho umuntu akubwira ati je mfana APR undi ati mfana Rayon Sports abantu barabavandimwe ugasanga baratandukanye sinzongera kubana nawe kwera gufa ni ikipe nanjye fa ni ingiye bakibagiza icyo bapfana cyo mu maraso ugasanga gende umudivantiste wowe urumugaturika wowe urumwa DP ikintu kidutanya kikaba ngo nta uduhuje kwemera nyamara ku maraso turi bamwe turi ba brothers in the blood aho ugasanga ikibazo kiri kuza hejuru y'ibitekerano ibitekerezo badutekererejemo bituma bitwiciramo ibice nibyo ryo nshaka kuvuga ndivuga ngo giye no vuga ngo nuguzijura kujijura abantu mu myumvire kujijura abantu mu mitekerereze abantu bakamenya ni igiki bapfana cyukuri ni igiki bapfa cyukuri kuruta ibyo abaturi hejuru badutekererezamo bo bifitiye inyungu zabo ari bongereranya na zanzovu zirwana twebwe tukibera bya byatsi tukahababarira tutazi cyo inzovu zipfa nk'ubu wakubaza cyo mu Rwanda n'umunyarwanda bapfa nti wakibona ariko icyo Rwanda rupfa n'ubugande cyo kiravugwa ariko umunyarwanda n'umugande nta kintu bapfa ahubwo barakiniranye cyane mu bucuruzi mu bintu bya demokarasi kwigishanya amasomo ya demokarasi n'ibindi nicyo kimwe n'u Rwanda n'u Burundi nta kintu bipfa kigaragara abafitenye ikibazo n'abayobozi naho ubuhahirane bwo turabukeneye hagati yacu byo rero nibyo tugomba kurenga tukarenga kuri kanaka ava muri rishyaka kanaka ava muri indishyaka runaka ntago tugomba kubana kubera yuko ayo mashyaka adahuje nyamara wenda tunava indimwe dufite byinshi duhuriyeho kuruta iby'amashyaka apfa ibyo rero usanga bijyana n'ubukene n'ubujiji maturity maturity yo mu bitekerezo y'abantu nibyo nshaka kukubwira akarase ukurikije wenda igihe wahereye nge nakwibaza ngo ubundi se ibyo biganiro uvuga gukora ushobora no gukomeza gukora ukakoresha iyo platform guhindura abantu hari icyo yesu bikoresha ubona nicyo bihindura ubundi na mbere hose kumaze icyo bikora ya buhoro buhoro ni rwo rugendo kandi biva ku muntu w'umurwayi umurwayi ngewe njya ndeba imyifatire yacu ukuntu duteye abanyarwanda muri rusange uburyo bwa demokarasi uburyo bwo koroherana uburyo bw'igitugu uburyo bwo kuto harimo ibintu byinshi binyuranye kutoroherana cyane cyane accountability uburyo umuturage aha ubushobozi umuyobozi ku buryo yanamukontrola ati ni ibiki wankoreye ibyo ni ibintu biri mu mateori ariko mu bikorwa bikiri inyuma cyane iyo riyo mbibonye mbifata nk'umuntu w'umurwayi nkavuga nti urwanda rwacu turabarwayi ni nk'umurwayi wa sida ugeze kubyuririzi umurwayi wa sida rero ntago wavuga yuko kano kanye wamuvura ngo ahitakira cyakoze uramuvura ibibyimba byari bitangiye kwisatagura uramuvura diyari yari itangiye kumubaho ugenda ugabanya buhoro buhoro rero nirwo rugendo nge kugeza ubu nkurikije feedback abantu benshi bambwira bati waradufashije uratujijura utwereka umwanzi nyawe ni ubukene umwanzi nyawe ni cyagiye igiciro cy'umuceri igiciro cy'isukari kiba cyazamutse twese iyo tugihurijeho ubicuruza nawe yari kubiducuruzaho ntavuga ngo wowe uri umuhutu uri umutwa uri umututsi ntavuga ngo uri umunyenduga uri umunyaki ntavuga ngo wavuye Uganda ni wavuye Burundi yagiye kugurisha ibintu ari kugurisha kuri cya giciro iyo ayo mafaranga utayafite ntacyo muba mupfana yenkerekana ko abantu ikintu bapfana cyane ni ubuzima bw'imibereho ya buri munsi kuruta ibyo abakomeye badushuka bo babifite ibyo bapfa ugasanga kanaka ngo afite icyo apfa na kanaka ngo umwe ari muri opposition undi ngo ari pro government ni uko njye mbibona njyewe rero cyo nakubwira cyo Theo ni uko njye mbona yuko hari urwego bivaho naho bigera ntago wakwigisha abantu nabigeranyije nk'umurwayi umurwayi ntago warwaye indwara z'ibyuririze kubera amateka kubera ibintu binyuranye ntago yahita akiri uwo munsi kimwe n'umuntu wabaye injiji igihe kirekire ntiwahita umujije uri umunsi umwe ibiri itatu ariko byibura bamwe muri bo barumva kandi bama feedback kandi zikanyura cyane murakoze hanyuma karasi ndagira ngo wenda tubonke kuri wowe ku giti cyawe avuga ku banyarwanda muri rusange wowe ku giti cyawe uribona hehe muri 2021 2021 ndakibona mu rugamba rw'umwagitifist urugamba rw'umuntu ugomba kugira icyo mvuga mvana mu bantu banyuranye bampa inama cyangwa banakeneye n'inama ko nazibaha
tugakomeza tukubaka u Rwanda rwacu, u Rwanda ruzira amakimbirane, u Rwanda ruzira amacakubiri, ariko u Rwanda runazira ikinyoma cyane cyane dore ko aricyo cyahawe agaciro, u Rwanda ruzira iterabwoba, abantu ntibagire ubwoba kanaka ntakaba ijisho rya nibyo wakaba ijisho rya mugenzi wawe mu byiza, ariko kubona kanaka buri gihe umuntu yirirwa cungu undi, ugasanga umwana na se umwana na nyina baravuga amagambo bihishe, cyangwa hari n'amagambo bahishanye kubera ko avuga ati umwana nagera ku ishuri ari buze kuntanga. Ibyo bintu ntabwo ari iby'u Rwanda, ibyo bintu byadutse vuba, ibintu byaho buri muntu yabaye imaneye ko wundi, ibyo bintu byose, iyo mico mibi yose, ngiye umuganda wanjye ni uguharanira kwica mu nzira ya no violence y'inyigisho yo kwigisha abanyarwanda ngo babe batera imbere nta kindi, barenga imyumvire ubucakara bwo mu bwonko, baba abantu bajijutse, barebe bati twe tumariranye iki kuruta icyo dupfa. Ngaho aho magazi uri kuvuga ku bintu biri sosiyale gusa kenshi abatangiye umwaka bavuga no ku bintu biri by'ubukungu, ukavuga uti karasira abantu rutari ku kazi wenda ashaka kwiteza imbere gute mu bijyanye n'ubukungu cyangwa se gushaka uburyo ya imibereho ye wenda yarushaho kuba myiza. Okay, ibyo ndabyumva, ariko hano mu Rwanda ntabwo nakwirengagiza reality zirimo. Nuvuga ngo kenshi kwirukanwa ku kazi ku giti cyanjye uko mbibona nta wundi mbihatira, byari impamvu za politiki, ni impamvu z'abantu zaturutse hejuru baravuga bati uwo muntu kugira ngo tumucecekeshe reka dukupe umushahara we, gusa ntibabigezeho ijana ku ijana, wenda hari igihe bazabigeraho ku magingo yatuvugana. Mbona nta kintu cyahindutse cyane kuko ibyo kurya n'ibyo kunywa ndabibona, no indi mishinga nakora rero iragoye, cyane cyane iyo babuze ituye na politiki. Baravuga bati iyo politiki cyane cyane iyo mu Rwanda yakwangiye no guhinga urusenda ngo rwere ntabwo byashoboka. Magingo ya uretse gukoresha YouTube yanjye kandi nabwo ndi kujijura abantu, ikivamo tukagisangirana amahoro, tukagisangirana ituze, nta kindi kintu narenzaho. Nta mushinga muzima wundi nakubwira ngo ngufite muri uyu mwaka, uyu mwaka keretse ubuyobozi buhindutse cyangwa imiyoborere n'ubutegetsi bikava muri munyangire, ntibivuge bati kana kugwa yatuvuye ze nabi gutya, tugomba kumwanga, tugomba kumukenesha, honga, humba, hunga. Ibyo bintu yo hash eshatu twirifuza yuko ku giti cyanjye ndifuza ko zavamo kugira ngo nshobore guhangana n'ubuzima bwanjye na niyubakira ubuzima bwanjye. Harimo honga, ugacinya inkoro, homba, bakaguhombesha bakagukinisha, cyangwa hunga, bakakubwira ati hunga va mu gihugu cyacu. Iyo hunga yo naranayegerageje mbura pasiporo, iyo nyibona ntagomba nkiri muri uru Rwanda, banarigendeye. Ariko nta kintu nakubwira ngo ikiri sosiyale ngewe umpagaze ni mu nyigisho, nzakomeza nyigisha abantu uko mbona yuko ndi mwarimu, nabaye mwarimu wa kaminuza kandi n'ubu nemera ko ndi no mwarimu mu buzima busanzwe. Ariko icyo vuga ngo hari undi mushinga nakora, nuko hari parametre nyinshi zitugenga, ntabwo ushobora no gukorera mu kagari bataguhaye uburenganzira ngo ukore, kandi ubwo burenganzira ntabwo nizera ko nabubona mu gihe nanambuwe n'ubwo gukorera muri kaminuza ibyo nari narigiye. Murakoze kuri icyo kibazo. Kazi, hari ikintu kimwe mu bijyanye n'amategeko, ubundi ikintu kitaremezwa n'amategeko wirinda kucyemeza nawe, kubora huye n'akarengane njyewe ubundi mu bijyanye n'amategeko ntabwo nabihamya, ariko se wewe mu bijyanye n'amategeko bihamya gute ko hari inzego nyinshi cyane mu Rwanda, nyinshi mu Rwanda tuzi abantu birukanwe mu Rwanda bidakurikije amategeko? Njyewe ndabazi bareze leta bakayitsinda, ndabazi bareze leta bagaca amafaranga leta y'uko birukanwe bidakurikije amategeko. Kuki Karasira atigeze atanga ikirego ngo nawe niba yararenganye ko buri rwego rugiye rufite urusumba, hanyuma bigaragare ube wanarega leta bice mu nkiko, hanyuma ubatsinde ko wiruka mu bidakurikije amategeko? Ibyo ni wo murongo nashatse gukora, ariko nagiye nerekwa ibintu binyuranye kwa nabaha urugero. Hari abantu bagiye basenyerwa nko muri Banyahe, ni ibintu binyuranyije n'amategeko, n'ubu bari kuburana kandi ndumva batazapfa gutsinda bitewe n'umunyemari bahanganye nawe Denis Karera ufite icyo apfana na Minisitiri w'Ubucamanza Denis Businge Johnson. Sorry, hari mirimo icyemezo cy'urukiko cyavuga ko atagomba gusenyerwa, ariko baramusenyeye. Njye ku giti cyanjye rero ndabivuga nanjye mpagaze ku giti cyanjye, ntawe nta referanse yindi mpereyeho, nemera ko mu Rwanda nta mategeko abaho. Ku giti cyanjye nemera ko mu Rwanda haba amabwiriza aba yaturutse bukuru,
n'ugutigiye rero n'ukurega uregera n'ukuburana no guhamba ku giti cyanjye niyo mpamvu nacitse intege kuko hari experience nyinshi zagiye zinyereka abantu bari baratsinze leta mu manza bagatsindwa imiryango yo kwa barwigara yageze iratsindwa kandi imbere yasaga nk'iyatsinze ku giti cyanjye nta kintu nakongera karase ngiye no ntunza abantu imanza nyinshi abantu baburanye batsinda leta barenganaga barenganuka iyo bitari politique byo birashoboka kuko retirana kubuka cyane ibyo ndabizi bibaho ariko giye ikibazo cyanjye ni politique n'uburyo ibyiyumviro byanjye ibitekerezo byanjye shobora kubihitisha ibyo bitekerezo kaba nta hantu bihuriye neza mu byukuri uvuze guverinoma y'u Rwanda government y'u Rwanda kunikora imitekerezo yayo ibyanjye biri opposite cyane niyo mpamvu bamwe mu bankunda ari cyo bankundira nta hantu namwe duhuje kuko giye ibyo bita ukuri giye mbyita ikinyoma havuga ni reka nkubitira ikinyoma hakubuye ibyo rero niyo mpamvu hazamo ingaruka zo kuvuga ngo Karasira Aimable tumugendeho ntazagira icye ntazatuze ntazature ngo atunganirwe mu Rwanda ibyo ni ibintu biba byaturutse bukuru genda bizi benshi bagiye banabimbwira ariko bakabimbwira mu buryo bw'ibanga bakambwira ati ntuzagira handu bivuga ariko no kubona aho guraho utari wicwa utari wafungwa ahubwo ni ikibazo ntago babyumva ubwo rero giye ndi miranze ya nyamunsi na nabashishikarize gusaba indirimbo zanjye no kujya mu gushyiraho email aho ngaho kajya nziboherereza hari indirimbo ndi gukoretwa miranze ya nyamunsi mwerekana impamvu mu byukuri ngomba gupfa ariko ntari napfa kubera yuko ari ubushake bw'Imana ndi gukora nk'intumwa y'Imana ifite inshingano igomba gukora babishaka batabishaka tugomba kubana ariko sindi igitangaza kuko bashatse no kunyica n'umunsi n'uyu munsi bakanda buto nkahita mpfa ntabwo nduta abandi bose bagiye bagenda muri iki gihugu ariko cyangwa kuvuga ngo gupfa byo ngira ngo nta mutafereje gupfa nubwo natazi igihe ahubwo aho niho heza cyane n'indirimbo yanjye ya miranze ya nyamunsi niyo mbivuga mvuga nti kiyene puretre pandi jamais no sora noye umuntu wavukiye kubambwa nta na rimwe ashobora gupfa aruhamye buri muntu afite icyo yagenewe gusa hari abantu b'iyisi imana itiza ubushobozi bakicwa bakitwa ko bisha abantu kandi mu byukuri batabisha ariko imana byari mu mugambi wayo turavuze ibyo ndabivuga ndanazirikana nk'inshuti yanjye mugenzi wanjye Kizito Mihigo bavuga ko yitabye Imana ko yitabye Imana ko ntabwo ari ngombwa ngo tubisubiremo ariko yitabye Imana ariko baba baragizemo uruhare bose nuko Imana yabishakaga iyi Imana itabishaka ntabwo byari gushoboka ntibakagira ngo bikire igitengo bishimire yuko ari ikintu bakoze kitari kizima ni Imana byose babikoze twese rero dufite nyamunsi yacu nkunda kwita deste nta kibazo na kimwe kubyo urupfu nanjye nta rupfu ntinya ariko mba nzi yuko abantu benshi bibaza bati kuki utari wapfa ko bahera ku bandi nabo bagiye bapfa bitewe n'inyigisho bagiye bavuga z'urumwe n'ubwiyunge z'urukundo zo kwipakurura ubukoroni zo kurenga ubwoba duterwa zo kurenga ikinyoma tubibwamo cya buri munsi abagiye babigerageza benshi bagiye bava kuri iyi si hari liste ndende sinayirondora uyimbajije nyivuze ngira ngo mwayikatakata kuko n'abantu benshi bagiye bagenda mu buryo tutazi bamwe baburirwa irengero abandi barapfa bishwe mu buryo bugaragara nta kindi ese niba atari ibanga ubanye gute n'abantu mwakoranaga ni mu nyangire abarimu twakoranaga nta kibazo dufitanye ariko kuko umuntu wese ugiranye ikibazo na leta ari cyo kibazo nanagize iyo ugiranye ikibazo na leta nta ndabumva cyane uburyo babayeho mu buryo bagerageza kwerekana yuko tutakundanaga bakabihisha iya munyangire aho ukoresha ubukwe watumira abantu ugasanga nta n'umuje wapfusha ukabura mwene wanyu uri bugutabare ukuntu bimeze rero nta n'umwe tukivugana atari uko banyanga ahubwo ari ugutinya yuko wakumva yuko ngo waruvu wavugaje nanjye kandi ngiye msigaye ndi kuri blacklist nitwa haduye u Rwanda kubera kuvugisha ukuri kandi ikinyoma aricyo kimitswe ukuntu biteye nuko nguko baravuga bati inuwo dukubitanye mu gikara arambwira ati sorry twifatanyije nawe ariko nk'aba staff twakoranaga tuzi ibyo mu Rwanda kugaragaza ko turi inshuti natwe ibyakubayeho byatubaho utubabarire ntudushyire mu makuba nanjye nkabumva nkababwira nta makuba nzabashyiramo zakomeza ubuzima bwanjye nyamunsi uko izaba niba nzapfa narigunze nabyo nta kibazo karase none ndi kwibaza ni haba barimu nkuko bivuga ngo ni munyangire mbere hose ko
nubundi uvuga ko na mbere hose ariko byari bimeze mbere ntabwo bakuvugishaga mbere baramvugishaga kuko nta izindi kondisiyo zabaga zihari ntabwo besi muri rusange ubuzima bwa buri munsi twarahuraga nuvuga ngo aho twajyaga kurira ntabwo umuntu mu nyangiro y'abanyarwanda irimo uburyarya ndi wa muntu mbere nabwo wangwaga kubera ukuri nkunda kuvugisha kubera systeme turimo Babylon system isa nk'iyubakira ku kinyoma ariko bamfataga nk'umuntu uri marginal umuntu uri bizarre umuntu uri funny ariko abo twabanaga mu biro ntibyatubuzaga kuganira kuko ntago wakwirirwa ufunze umunwa kutavugana na mugenzi wawe iyo twajyaga gufata lunch muri restaurant twarahuraga twese tukaganira bakanakunda ahantu nabaga ndi kubakundaga kuza tugasangira baganirira nk'ibi nkunda kuganirira abantu bose bo bakumirwa gusa bibaza baturiya muntu ashingira ku kibi natubwira ko twese tubibona icyambere cyo ibyo mvuga mu Rwanda ibi u Rwanda na kamara mazarimo udushya twinshi n'insolite gusa ariko ibyo mvuga hafi ya byose nta n'undi utemera yuko ariko utari ko bimeze gusa ikibazo kiza ngo ni uwishingikirije iki ubivuga ubivugira iki kandi twese tubibona ariko tukabiceceka ubwo rero nakubwira ngo na mbere hose basaga nk'abantinya ariko twabonaga ahantu henshi ho guhurira umuhuro mwinshi ari lunch time ari mu biro twabaga turimo ariko kuva ubwo tutagihura ntakijya ku kazi nta numwe wumva hari ukeneye n'amakuru yanjye barayabona ku mbuga nkoranyambaga ubundi bakirinda kumvugisha ko giye bamwijije kuri yuko ngo bamvugishije nabo bagenerwa bajya mu gatebo kamwe nk'ako nagerewemo nanjye nkababwira nti mwikomereze niba ari ubwo bwoba turabizi ko mu gihugu harimo ibintu by'iterabwoba gushyiramo abantu ubwoba ugasanga umuntu arashinja mu vandimwe we nk'uko twabibonye kuri bambu wari ambasaderi y'u Rwanda wo mwene wabo witwa Didas niba ari Gasana ntabwo ari Didas ni yindi yitwa Gasana irindi naryiye bagiye wari ambasaderi y'u Rwanda muri Amerika aho bene wabo bavuga bati twitandukanyije nawe kuri mu mitwiniyi aho harimo munyangire iteka niba wumvise kanaka agiye ku ruhando runuru uhita witanguranwa narababwiye nti niba ari ubwoba mwifitiye ubwoba ni ikintu kiranga umuntu wese utekereza bakomeza rwose nta kibazo we ntagutekereza kubona ntabwo bugira uyu ubwoba ndabugira ubwoba ndabugira burengeje ahubwo niba ari umuntu ugira ubwoba ni ngiyewe ikintu cy'ambere nuko ibyo mvuga ngewe numva ari abakurambere banjye ari ibyo nazize kuba narabe victime w'amateka ibyo bintu nge numva abakurambere banjye aho bari bampa support bakambwira ati vuga ibi ngibi ariko ibintu mvuga abantu bakeka yuko ngo ntabwo bangira ibintu mvuga mu byo nzi bishobora kuba ari 10 ku ijana mvuze ibirenze 20 ku ijana abantu bakwirukanka bivuga ngo nubwo bamwe bavuga ko ntabwo bangira mba nashyizemo dosage banadozije kabisa naho ubundi mvuze ibintu nyabyo nkavuga ibintu nahuye nabyo ibintu nabonye ni 94 ibintu abantu ku giti cyabo bagiye banyibwirira ibintu nubu abantu banyibwirira mu biro bimwe na bamwe na bamwe ibintu abantu tuganira bambwira by'amabanga nkayamena wahita wumva ko nta hantu turi nta hantu tuva nta hantu tujya kabisa inzangano mu nyangire amashyari kanaka ku cyo amuvugishije ntukavugane na kanaka ujya kwa kanaka uduco utuvanire amagambo tuzajya tuguha imfashanyizi n'izi ibyo ngibyo ko ntajya mbivuga se kandi ibyo birahari nibyo niberamo urumva mu byukuri rero ni wowe ubivuga cyangwa niba gusa kuri ibyo byose uvuga rero bibaho nuko ari gitinya kubivura ingi gitinyuka kubivuga naho abandi bibabaho kuko bamwe mu bambwira barambwira ati hari n'ingero nziza harabatwemeye batuyobotse bakora gutya nka ubikoze nawe hari iki haragahimbaza musiki wabona ibintu nk'ibyo ngibyo ahubwo bivuga ngo abantu benshi barapfuye bahagaze abantu benshi baragiye bapfukamira ukuri bimika ikinyoma amatiku nk'ayo yose arahari ariko arahari mu nyangire zirahari ngira ngo hari abantu wabibonaho benshi cyane akarasi wavuze ku bijyanye n'ubukungu cyangwa se ku bijyanye n'ibiteganya gukora kuvuga YouTube channel yawe ariko ntacyo wakomoje ku bantu bari baremye gufasha baragufashije imikoranire mufitanye cyangwa se imibanire yanyu niyo kumaze kugufasha cyangwa bagufashije kugira ngo ubone wenda intangiriro abantu bamfashije ntago nta mikoranire twigeze dufatanya ariko ni abantu batayobewe biba mu Rwanda bafite bene wabo benshi bari mu Rwanda
nanabashimira cyane ko bakoze iyo bwabaga bakanyereka ko nyifite umuryango mu by'ukuri umuryango system nakoreragamo yino mu Rwanda Babylon system yashaka ko nicwa n'inzara ishaka yuko ndi wa muntu ugenda asabiriza ndi wa muntu bashobora gukoresha ibyo bashaka igihe cyose n'igihe babishakiye ariko nabo nta abantu bamfashe cyo mbakundira hafi ya bose bazi situation mu Rwanda bazi yuko mu Rwanda ubutari muri system niyo wahingura usenda udashobora kubona uru kugurira ibyo bara ntibabiyobewe tukeka ko nkeka ko rero bazakomeza kumfasha muri ubwo buryo nabona nanjye ibyo nkora bigaragara nkabiyambaza kandi bazamfasha gusa kugeza magingo aya nta kintu ushobora gukora no mu mudugudu no mu isibo system itabiguhereye uburenganzira itatumye ubikora kuko nibyo bavuga ngo byo kwihangira imirimo hari benshi bagiye bahinga imirimo hari abashinze inganda barasenyerwa ibyo rwose bigenda bibaho ku banyarwanda banyuranye akarengane karahari igihe cyose utari muri system akarengane ubukiteguye ni nk'imvura igomba ni nk'imvura yo mu muhindi igomba kukugwira nta kintu nabasaba kindi ntabwo nababwira ngo bahindure system kuko nta ngufu bafite system ubwayo nibi byumva niyo yahinduka ikaguma mu bintu bindi bya politike gusa mu bintu bire ekonomike ntibivangemo uko umuntu atangiye agashoro kose Rwanda Revenue ikaba yatoyemo imisanzu ya RPF kazamo ibintu nk'ibyo byose ni ibintu usanga bibangamiye abantu bashaka kwikorera bagutegeka ngo tanga imisanzu yeneyi tanga igiciro mu gaciro development itanga yangaya tanga ya naya ugasanga ibijya kwa Kaizari bibaye byinshi kuruta ibisigara ku muntu ndetse iyo batagushakaho bakanakubuza abantu hakabaho mu nyangire nimuzajya mu kabari ka kanaka tuzabafata nk'abanzi kwa kanaka hasenkwanywira abantu bibipinga hanywira abantu bibigarasha urumva ari akabari sinagashinga arica ari papetori sinayishinga ni ibintu binyuranye byinshi ntashobora gukora atari uko ntabishoboye ari uko systeme dukoreramo itabyemera murakoze hanyuma se 2020 bapangaga yuko ushobora kurangira ushatse umugore nta batabivuze abarenze ubushize 2021 urumva igitekerezo gihari cy'uko yazanarangira wenda unabyaye umwana oya uwo mugore rero reka nkubwire byaranamubabaje ariko ikintu kintangaza nuko asa nk'uwidumbukiza nawe akagaragaza nkaho iyo muvutse abantu bose baba muzi byaramubabaje cyane ariko ibyo navuze ni ukuri gusa yambwiye ko ashobora kuzaza muri Afurika ubwo naza tuzabonana kuko ubusanzwe nta nubwo twari twabonana imbona nk'ubone ariko usanga ari umuntu wanyihebeye unkunda umbwira ati turi kumwe tuzagirana umushinga uyu w'ubuzima tubane nk'umuntu unyitaho buri gihe umpamagara buri gihe uretse ko giye yampamagara kenshi mbona ari stress nkamwihorera ariko nasanze nta kibazo ateye uyu mwaka rero ashobora kuza ikibazo mfite ni passport mu gihe ntari narebona nari naranayishyuye ni nacyo kibabaje ko giye umuvu ngo passport kuba yinyimye bashatse bayinyiba ntari niyo nkibakeneyeho ariko bakasubiza nk'amafaranga 1500 natanze iyo umunyarwanda umusitiwaye umwenegihugu hari obligasi agomba guhabwa hari ibintu nkenerwa agomba guhabwa biteganywa n'itegeko umuntu afite uburenganzira bwo kwisanzura kugenda mu bihugu n'ibindi binibi ariko mu gihe dukifite mu nyangire ivuga ngo banza ngo witware neza gutya ngo ugiye uzakubitira ibipfukamiro hasi tukabona ko wakubiza ibipfukamiro ngo nibwo tuzaguha ngo iyo passport ikimbujije barabimbwira cyane none sugira ngo rega giye byo mvuga hano ndavyungurura abantu benshi mubanze mu nyumve neza giye mvuze ngo ibi nibi byarabaye ngo Babylon system ngo iki ni ibintu mafite fact yo kundyanye no muri libo niteka bampamagaye neje ubundi nayo yasobanurira giyewe ibyo mvuga mbihagararaho mpura n'abantu si ngombwa ngo mbavuge bari no mu nzego z'ubuyobozi bakambwa ibintu nk'ibyo ngibyo bati ceceka urakabije ibyo barabimbwira cyane ntago rero ari ngombwa ngo mvuge ngo kanaka byaba ari amatiku ariko uwabibishaka abikeneye kuko no mu gitabo cyanjye nzabishyiramo uwabishaka abikeneye nge nzabimuha ko detaye zose ntagomba bibagirwa n'abantu duhura buri munsi ibyo bintu barabimbwira buri gihe bati hindura ugiye hanze watuvugaho ibintu byinshi kandi gihe nta bintu byo hanze ngeze hanze nta bintu navuga kuko kubera ko ibyo mvuga hano birahagije ndavuze mu byo mvuga hano ni nka 3% ku ibyo ntekereza kuncecekesha rero kuri 3% shobora no kujya n'ijya kara abandi
ababwira ni dore uko biteye bo bakabitangaza atari mu izina ryanjye wera gi nuko ufite impano yo kubivuga uvuze ibintu ndaraza kukubaza mu bintu bavuga ko karasara wa karasira kwa na n'abarwanda bitegetse ku Rwanda ibyo bintu ni nawe uzivuga uti nshobora kuba mivumurira abandi bakabivuga oya ntago kano kanya nari nakora na n'abarwanya leta y'u Rwanda ariko abarwanya leta y'u Rwanda definition yonyine ni ishobora kubita ari kumvikana uwarwanya leta y'u Rwanda twabita opposition nkuko Trump akiriho abo twakwita ko barwanyaga leta ye bari aba democrate yewe kuba naba ndi muri opposition ya leta y'u Rwanda cyane cyane navuga ishyaka rero ryitwa FPL bitewe n'amateka nanyuzemo nibyo nababonyeho aho ho niho ndi ntabwo ndi ku ruhande ariko nanone ariko gukorana n'abantu ko abantu tuzi dukunda kwitareka bivuga ko ni teme dukunda gukoresha mu Rwanda ibigarasha oya kubita ibigarasha age ntabwo bincira ishati na FPL igitera babitaga inyenzi bakabita imihirimbiri bakabita inzoka ahubwo ikibazo ni kimwe abo nshobora kwemeza ko nakoranya nabo ni imitwe yitwara gisirikare imitwe yiterabwoba naho kuba nakorana na Darufa umurinzi akaba ari ibintu twakumvikana Fitwara avuga nkumva ndamushyigikiye hari ibintu RNC yavuga nkumva agenda bishyigikiye hari ibintu iteme ryavuga nkabishyigikira FDU inkingi byavuga nkumva ndabishyigikiye kumva radio itahuka kumva radio iteme radio itahuka ya Serge ndayizeye abo bose amweke unyere kuti durutagiye gukorana n'abariko twabashyize kuri blacklist ni liste z'abateroristi naho ubundi singomba kumwumba kuvugana na rumwe na FPL ko FPL niyo moteri niyobora ngo kuko mpagaze ntabwo mvuga na rumwe na FPL ibyo rwose naho niyo mpagaze abo bantu uri kuvuga nyere barwanya FPL tuvuge FPL uvuze nka RNC hari umuntu RNC bashize ibikorwa by'iterabwoba RNC ntago bose ari abateroristi ikintu dukeneye kumenya nuko leta y'u Rwanda yakora list ariko ayo mariste nayo arakorwa gakorwa mu buryo buri politiki ndagwa urugero rw'uko ANC atari RNC yari ku rwego rw'iterabwoba muri Amerika ku buryo na Mandela yagiye akiri kuri list y'abateroristi kwitwa ngo abantu n'abateroristi na FPL kirwana mbere nayo yitwaraga giteroristi urumva ku giti cyanjye rero niba abantu bari kurwanira uburenganzira bwo gutaha mu gihugu cyabo ntabwo nabita abateroristi gusa sinkorana nabo ariko hari ibyo bavuga nkasanga bifite ukuri ariko ntabwo nkorana nabo ntabwo nkorana nabo oya no ese kuki uri yo nkunga yari yifashije irebye akarengane nari mvuyemo ese kuki niba abo bantu ari abanyamuho ari abana beza ntacyo niba bibutu ngiye kuri gihe nta kibazo ufite ngiye gusa bajya kumpa inkunga ntibakoresheje iyo bita go fund me ntabwo bagendaga bandika ngo horizontal umurongo uyu n'uyu ngo ni RNC ikindi qualificatif ni FDU ikindi ni RNP ikindi ni FRN bo bandikaga umuntu n'umutima wa kimuntu warebaga akarengane niba abantu rero barwanya akarengane kabera mu Rwanda ari abateroristi kugeza ubu bazagera babe ahubwo abatagatifu kuri jyewe rwose bambereye abatagatifu n'abana beza leta y'u Rwanda niba bita abateroristi nuko idashaka kugabana nabo ubutegetsi ngiye ntabwo bindeba rero ikibi nuko ndaba nkorana nabo ariko ntabwo nkorana nabo ariko niba baramfashije kugize nabo mu Rwanda bafasha ngiye nabaga ndi kizira ku buryo mu Rwanda batamfasha kuki bitera bibatera iso n'abantu bo mu Rwanda kubona batavuga yuko bamfashije nabo ngo bantere ingabo mu bitugu by'ibikorwa nakoraga mu byukuri ubu nise ko byakozwe nyine biciye ku ikora online yes kuki udahana yuko hari na mu Rwanda bagufashije mu Rwanda kubera mu nyangire nta wabikora mu Rwanda nta muntu wamfashije ndabizi neza harimo bakeya ariko na mafaranga washyiramo ugasanga ni nk'ibihumbi ijana gusa harimo bakeya bafungaga umutwe cyangwa baka benshi bakunda no guhindura amazina cyangwa akambwira ati nimbahe nimero ya telefone itari yanjye ubwo rero ibyo byarabaye ibyo ariko mu Rwanda nabo ndabashima ariko kubera mu nyangire siko mu Rwanda kubera ubwoba twabitswemo n'ikinyoma gikabije ntago dushobora kugaragaza ko dukunda amana abantu babigaragaza bonyine yuko kanaka bamukura ariyo yabari mu bibazo n'abantu bakomoka mu misozi y'umurenge abo bitwa abajya murenge n'anabasuhuza cyane kandi ndabakunda nibo bonyine basigaranye urukundo ujya mu bitaro bakagusura wafungwa bakakujya kukugemurira mu gihe abantu basanzwe bino mu Rwanda uyu ugiye mu bitaro
ho bashobora kwifatanya nawe ariko wajya muri mabuso wajya gereza bose ugasanga bagucitseho barakora nkaho batakuzi. Ndabashima kuko njyewe nkunda kureba ibikorwa byabo. Urumva ni abantu babana n'abanyarwanda cyane, njye ndabazi muri kaminuza uburyo tukigana, iyo umunyeshuri umwe muri bo yabaga yarwaye uburyo bajyaga bati turashaka umuntu wacu, ugasanga baraho baraje ibitaro byose byuzuye ukagira ngo barwaye ari bose, bakakubwira ati ni umuntu umwe gusa. N'abantu iyo umwe n'ejo bundi bigaragambya kiziba kubera uburenganzira baharaniraga, of course bashoboye bamwe kwitaba Imana, Imana ibaheruka ridashira, ariko bari bari kurwanira uburenganzira bwa bene wabo. N'abantu rero nshyigikira, niyo mpamvu narabamenye, bamenya muri kaminuza, bamenya mu bo twari duturanye. Ni abantu b'ingenzi mu bantu bavuga Ikinyarwanda bakundana byabyo. Hanyuma dusoza ikiganiro, ndagira ngo ugenere ubutumwa abantu mu ngeri zitandukanye uko byifuza cyangwa se uko umva bikuri ku mutima mu byiciro bigiye bitandukanye. Abanyarwanda bumvira ururimi rw'Ikinyarwanda nibo nabaha ubutumwa. Ubutumwa bwa mbere nababwira ni bwa butumwa bwo kurwanya icyo bita munyangire. Kanaka niba gushutse ati genda usenye inzu ya kanaka ari mu manegeka, wowe reba ese inzu yawe ko bagushuka ngo ufate imihini umere nka kwa kundi kera interahamwe zajyaga zibigenza zisenya amazu y'abandi, uriya muntu uri gusenyera ari mu cyiciro cy'ubudehe. Nusanga muri mu cyiciro kimwe, uriya muntu ugushuka umubwira uti ntabwo bishoboye patron, ntabwo bishoboye bosi, namwe ni mugende mumusenyere. Ubwira abo bantu b'amakoti bagushuka ngo bijisho rya rubanda ngo uhunga abagere umugenzi wawe, ubabwira bari bo babitangira cyangwa babitangira hagati yabo. Ikintu nababwira cyo mubereke kuba barukurikira izindi cyangwa bagiye babona barukurikira izindi, niba abandi bavuga ngo imyigaragambyo yabaye bakajya kwigaragambya, niba abandi baba bavuga ngo Rayon Sports yatsinze bagafana batazi n'impamvu n'abarya amafaranga ya Rayon Sports aho baturuka, APR yatsinze bagafana bakarwana. Mwebwe abanyarwanda mwirinde ibintu byo kumva umuntu aje ngo nuko ajijutse ngo nuko ari umuyobozi ngo nakubwira ibintu ngo bimire bunguri. Uza bifata ubikacange ubyuze uvanemo ibinyoma urebe icyo wowe muri rusange bikumarira. Nubona nta kintu bikumarira ubwire uwo muntu w'amakoti utisubiranyayo n'amakoti yawe n'ibyo bitekerezo byo kudushuka uducame ibice, kuko igiciro cy'isukari kizamutse cyangwa igiciro cy'umunyu twese tugira ububabare bumwe cyangwa tugira umutwaro umwe wo kubona ayo mafaranga kuruta abadushuka. Nababwirane rero umwaka mushya muhire wa 2021 muzawugeremo ibyiza byose, muzawungukemo amafaranga, muwungukemo inshuti, uzababere umwaka w'amata n'ubuki. Murakoze, ciao ciao. Abantu benshi
bose banyurwa na shuburi imana yatake rwanda menyana no bitarangaruka abantu benshi barashize bake banyurwa na shuburi imana yatake rwanda menyana no bitarangaruka ubuzima bwacu barapfutse yatisutse cyenda na kane icyoko cyarimikizere cyaje kuraza amasinde Kwatigera tanze Rekatitire duhagaze Dutegereje gutegereje